Wana Ngo bimeze bite? Leo tunamtambua Twishimo nangiranye aka karirimbo rero, reka atanaryoha, ngenda niyahura ese mbabeshye. Diamond akubwira ati nani, ati ninde umusobanuzi we rwose ni byose, ntabwo bikwiye ko nakomeza kwivuga. Gusa nizere yuko mwakanze subscribe kuri Bogari w'Umujyi, turirimbo dusobanuye buri munsi, tujye kuzaza twimena, sinzi impamvu mutabikora. Kuzidi wamemzidi huu. Hasi abo ngabo bavuga yuko bakurenze bari hehe? Labda Oh. kuzidi pipi na nyingi tatu. Cyangwa niba bandi bagurisha tattoo nyinshi sha. Si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwe tu. Abo ngabo ntabwo dukwiye kubashima, ahubwo dukwiye kubacira. Wivu, ugonjwa, vindekeza vimeshushuka juu. Ati indwara n'ishyari nibyo birimo birabuzuza umutima. Wendo my boringo kibinda koi. Ati uri boringo yanjye royi. Kifanya maringo akisitohoi. Ariko ntabwo byumvikana kuba uri kubabarira ahantu nari. Kawe dereva miutingo penzi letu roli. Ati ni twebwe abashoferi b'urukundo rwacu royi, oh. Iendeshe kwa maringo tusivamie pori. Ati reka tureke kubishyiramo icyubahiro cyinshi cyane. Niyapo pepe yangu mimi. Ati baby wanjye. Kiva kimimi. Ati ubu ngubu waje wambaye akamini kagufinya cyane. Siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini. Ati nta nubwo nzi ukuntu nahaguruka, ariko buriya kubera ko nahita ngwa. Sasa ndo nini? Ase ubundi ibyo bivuze iki? Kunishitoa injini. Guhagurutsa injini cyangwa se moteri. Kama mnanipa nipe, mi sipendi Mibyuma nimba utanamereza undeke. kudoshiwa chini. Kuko ntabwo nkunda umuntu nshyira hasi. We bwana. Oh. Niende kwa nani zanyenya? Hasi njye hehe atari iwawe? Niende kwa nani azanyenya? Njye kwanda atari iwawe, njye hehe? Kwa nani azanyenya? Ati njye kwande konzi wawe. Azanyenya. Diamond Platnumz akubwira ati nanjye Souvenir Raymond, nanjye nkagusobanurira uburyo bworoshye shawe. Embe dodo, embe dodo. Ati umwembe dodo. Nimelala mchangani. Ati niryamiye mu mucanga. Nimeoza si kidogo. Oh. Niko hoi tapani. Hasi nk'ubwo ngubwo koko. Kupa uvirogo kazi. Ati mu kazi kawe kina nyani. harimo inkende. Bana hamna gadogo. Ati ndabizi neza ko utari umwana. Kuna jipya gani? Hasi ibyo ngibyo ni ibiki bishyashya uvuga? Wendo my boringo kibinda koi. Ati uri boringo yanjye royi. Kinfanya maringo akisitohoi. Oh. Awe dereva miutingo penzi Ati turi abashoferi b'urukundo rwacu. letu roli. Ati rwose turi abashoferi b'urukundo rwacu. Endeshe kwa maringo tusivamie pori. Ati reka tureke kubishyiramo icyubahiro cyinshi cyane. Niyapo pepe yangu mimi. Ati baby wanjye. Kifa kimimi. Wambaye akajipo kagufi. Siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini. Ati sinzi n'ukuntu nahaguruka kubera ko nahita ngwa. Sasa ndo nini? Hasi ubundi ibyo bivuze iki? Kunishitoa injini. Guhagurutsa injini Kama cyangwa se moteri. nanipa nipe, mi sipendi kudondishiwa chini. Ati mibyuma. We bwana niende kwa nani? Ati njyehe kiwawe ariho nzi, njyehe konzi wawe. Niende kwa nani? Njyehe kiwawe ariho nzi. Diamond Platnumz akubwira ati nani, nanjye nkwereza ubusobanuro, ariko we muba mubona nasobanura neza. Nimba kakuryoheye banza ukande subscribe, unakande share, nemere yuko turi kumwe rega 100%. Oh. Kanze dukomeze n'uturirimbo dushyashya tundi.